hari kuri sosi byanga kuri sosi aba batashaje undi wandi ushakaje mu kumashaje ya natwe kimashaje uko nasho kuri sosi aba dusari sana iyi niyo y'ibyumba bitatu na salo nk'uko mubibona aha ni muri salo yayo ibyumba bine byo murabireba kimwe bibiri bitatu kandi bigari indi rero iyi ngiyi ifite ibyumba nayo bibiri bikoze n'ibindi bibiri haruguru bari gukora nabyo bari gusana and I got to draw.